mwese mudukurikiye twongeye kubashimira commentaire cyangwa se comments muduha ku nyigisho zacu kuri iyi YouTube channel zahariwe abaririmbyi n'abacuranzi ba muzika nyobokamana muzika isingiza Imana. Kuri uno mwanya ngiye gusubiza icyifuzo cya bamwe batugejejeho bifuza ko twabigisha by'umwihariko gusoma amanota y'izi ndirimbo zo mu gitabo cyo guhimbaza Imana nk'icy'Abadivantiste cyangwa se igitabo cyo gushimisha Imana izi ndirimbo abaprotestante bakoresha. Aya manota aba arimo yanditse by'umwihariko kubera ko yenda gusoma amanota classique asa naho abagoye nubwo bitagoye, ariko reka noneho twibande dukore isomo ryihariye ryibanda ku kwigisha ariya manota abamisiyoneri b'abaprotestante n'abadivantiste banditsemo zino ndirimbo zacu rusange ziri muri kino gitabo. Ni ibintu byoroshye cyane nk'uko mwabyize twabibigishije muri ya manota asanzwe ya classique yandikwa kuri muhundwa nota. Ibanga ririmo ni ugufata intera iri hagati y'inota n'irindi, hagati ya do na re, do na fa, do na mi, mu rwego noneho rero mu rwego diatonique, ndetse niba wakoze urwego pentatonique rugizwe n'amanota atanu, niba wakoze urwego mineur nabwo ukaba uzi niba ari mineur ubwoko butandukanye ukaba wumva intera iri hagati y'inota n'irindi. Noneho iyo wamaze kubifata mu mutwe genda ubyitoze rwose, bino nabyo bizaba byoroshye. Ikizaba gisigaye noneho ni ukumenya utu tumenyetso batindaho gute, babanguka gute, n'utundi tuntu tuba twanditseho bisobanuye iki. Hano nabanje kwifashisha indirimbo yanditswe mu gitabo cy'Abadivantiste, indirimbo zo guhimbaza Imana. Noneho mfata indirimbo ya 200, indirimbo ya 200 nagira ngo mbanze mbereke ibiba biranga izo ndirimbo. Icya mbere bumoso haba hariho nimero y'indirimbo, ni nimero ya 200. Noneho na reference z'ibindi bitabo bihuye muri kino gitabo cya AH ni 250, muri kino gitabo cya CH indirimbo ya 19. Hejuru hakaba hari titre yitwa Uruwera Wera mu cyongereza, na titre yo mu cyongereza Holy Holy Holy. Hirya iburyo haba handitseho author cyangwa se compositeur wahimbye iyo ndirimbo ni John B. Dix. Noneho hano hateganye n'aha baba banditse ngo do is e. Do ni ukuvuga ngo ni bya bindi twabigishije muri musique classique, gusoma amanota classique, ibyo bita do fixe. Hano inota fatizo do uzafatiraho ni e. Ni ukuvuga ngo hano kuri piano tuvuge tuba dufite si, tuba dufite ariyo do, do ibaye do ari si yaba ari iyi. Hari n'igihe bashobora kuvuga ngo do ni d, noneho noneho icyo gitwa ngo do uruweruwera. Hano rero horora bavuze ngo do ni i, do fixe uruweruwera. Ni ukuvuga ngo ufatira iyo nota fatizo ugiye kuririmbiraho noneho akaba ariryo wita do, noneho ugatangira ugasoma intera ziriho aho ngaho. Hanyuma rero ikindi kintu mu gitabo cy'Abadivantiste cyiza bakoze, bafashe indirimbo bagenda bashyira buri murongo bawuha amajwi ane. Ni ukuvuga ngo iyo wabonye hari ibintu bifatanije na kino kimenyetso, biba bishatse kuvuga ngo umurongo wa mbere uzasoma ni soprano, umurongo wa kabiri ni alto, umurongo wa gatatu ni tenor, umurongo wa kane ni bass cyangwa se bass. Noneho rero ubwo undi murongo ukurikiyeho nawo wanditse hasi gutya, wanditseho gutya, n'ibindi bifite imirongo ine, ubu dufite tuno tune tugerekeranye gutya. Noneho ugiye gusoma rero usoma soprano iri kuri ijwi rya soprano ukasoma umurongo wa mbere, wagira ku kindi cyiciro cy'amajwi kandi ugasoma umurongo wa mbere, wagira ku kindi cyiciro cy'amajwi kandi ugasoma umurongo wa mbere. Wowe waba uririmba alto ukaririmbira ijwi ku murongo wa kabiri, wagira ku kindi cyiciro ugasoma umurongo wa kabiri, wagira ku kindi cyiciro ugasoma umurongo wa kabiri, gutyo gutyo gutyo. Tenor umurongo wa gatatu ukagenda ukurikirana wa gatatu, bass ukagenda ukurikirana, mu gihe wa soprano ari kuririmba wa mbere nawe niba uririmba ijwi rya bass, rya bass ukaba ukurikirana uyu murongo. Buri gihe ugenda ureba uwawe wawe umurongo wawe wa kane ari gukurikira. Ngira ngo ibyo turabisobanukiwe. Hanyuma ikindi nababwiye ni uko tubanjirije hano kugira ngo umenye mesure y'indirimbo, mesure y'indirimbo ureba amanota agize kuva ku karongo karekare kugera ku kandi karekare. Urabona aka karongo ni karekare ku rutaka, aka kari hagati
kahagaze ni nuvuga ngo nakagabanyamo mesure mo kabiri ubwo rero turongo tugabanya mesure mo kabiri mesure ya mbere ivandi kagira hano kuri akarekara mo karekare kagira hano kakagabanyamo kabiri ndi mesure ya kabiri kagira kuri kano karekare kano kakagabanyamo kabiri indi kagira hano kano kakagabanyamo kabiri indi kagira hano kano kakagabanyamo kabiri noneho rero ikindi utudomo dutandukanya bit n'indi utudomo nutwo gutandukanya bit n'indi urugero niba tuvuga indirimbo iri kuri kane ubwo ufite bit enye cyangwa se count enye ni 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 okay ni rimwe kabiri gatatu kane rimwe kabiri gatatu kane rimwe kabiri gatatu kane gutyo none rero yari kuri gatatu ni 1 2 3 rimwe kabiri gatatu 1 2 3 1 2 3 none rero hano rero nuvuga ngo niba dufite ku imwe 1 none hano kano kadomo niko gatandukanya ku imwe ku ya kabiri ku ya gatatu ku ya kane kubera ko tuno tudomo n'utwo gutandukanya bit n'indi kigero nava ku karongo karekare nagira kandi karekare nabonamo bit enye ngahita mvuga ngo iyo ndirimbo kuri kane kuri kane iyo indirimbo tuvuge nk'iyi yandikishije amabara atukura hano kuva ku karongo karekare kugera kuri aka harimo bit eshatu nuvuga ngo hari bit ya mbere bit ya kabiri bit ya gatatu bit ya mbere bit ya kabiri bit ya gatatu bit ya mbere bit ya kabiri bit ya gatatu iyi ndirimbo nituyigeraho ifite gatatu kuri kane kuko ni 1 2 3 1 2 3 1 2 3 gutyo noneho rero ubwo iyi ndirimbo rero ubwo nta gushidikanya ubwo iri kuri kane kuri kane rimwe kabiri gatatu kane rimwe kabiri gatatu kane rimwe kabiri gatatu kane 1 2 3 4 ndi ha tempo uriha tempo hano ntabwo bashyizeho tempo hari ahandi haba hari ikimenyetso kigaragaza nka gutya ikimenyetso kigaragaza gutya noneho ngo egare 72 icyo gihe ujya kuri metronome ukiha tempo ya 72 none beat per second noneho rero ukabuzi ngo ifite 72 90 95 gutyo none hano rero nta tempo banditseho niyo mpamvu wiha tempo ukurikije umwuka w'indirimbo nk'indirimbo uruweruwera n'indirimbo yo gusenga niyo mpamvu turayiha tempo igenda buhoro hano rero ikindi gisabwa ni ukuvuga ngo hano mfite do okay hano do hagati ya do n'andi manota twamaze kuyiga turayazi iyi ni do do mi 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 so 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 la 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 so mi hano s1 bivuga do yo hasi munsi y'umurongo iyo dufite do re mi fa so la ti do do ti la so fa mi re do ti la so fa mi re tuba twatangiye kujya hasi noneho rero do so ni munsi ya hano hano hantu hose hari rimwe biba bishatse kuvuga keretse nk'aha nibeshye hano ho nta rimwe ririmo noneho rero ariko ahandi hari rimwe ni gutyo noneho rero tugiye gusoma rero umurongo wa mbere wa soprano ubwo urumva ni 1 1 1 1 dusome mesure ya mbere ni do do mi mi kuko ni do re mi do do mi mi hano do re mi so mi so mi so so hano ubwo ndakururaho ubwo ni nkaho twari kabaye dufite rya nota rya ta ta rya ruziga nkoni okay hano hari ifite beat ebyiri nuvuga ngo ndaririmba so rimwe ariko nkurureho ntindeho kabiri so so la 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 so mi okay noneho rero hano aho tuzabona akarongo gaciyemo ni ukuvuga ngo hano izaba ari umugemo umwe ariko ufite amanota abiri silabe imwe ifite amanota abiri nicyo bishatse kuvuga iyo hari akarongo gaciye munsi iyo bishatse kuvuga silabe imwe ari umugemo umwe ariko ufite amanota abiri utuvuge niba ndi kuririmba ngo do ti la so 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 do do ti re do ti la ti do re mi do hano uruweruwera okay nuvuga ngo
hano niba hari nkandi hari akarongo none uruweruwe we ariko na prolongeho ya rya nota nicyo bishatse kuvuga ndatinda none rero hano hose muzabona uturongo turi munsi ubwo nicyo bishatse kuvuga ubwo twize ibimenyetso bishyashye none rero hano rero ubwo iryo jwi tugenewe turi kwiga soprano ku indirimbo ya mbere ni do do mi mi so so la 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 so mi noneho alto izaba iri kuririmba do ti ra so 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 do do ti re do ti la ti do re mi do tenor ibiri kuririmba do re mi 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 do do re fa mi so fa so la ti do so so gutyo na tenoro gutyo noneho na bass aba ari uko bigenda twige tugenda twiga amanota yawe mu buryo butandukanye noneho iyi ndirimbo mu abadivantiste uko bayihinduye bayihinduye bitandukanye no mu Kinyarwanda nako no mu gitabo cy'abaprotestanti reka ndirimbo umurongo wa mbere tuvuge uko wawuririmbye Holy Holy Lord God Almighty wawuririmbye ngo uruweruwera mani komeye sibyo do do mi mi so so la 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 so mi uruweruwera mani komeye none ninge hano kurimba alto iza bikurimba do ti ra so so do do ti re do ti la ti do re mi do uruweruwera mani komeye hano murabona ko baciye uturongo hano baciha kandi karongo kubera ni silabe imwe ifite ti la na ti baciha karongo mu gitabo cyabo noneho rero uruweruwera mani komeye noneho rero hano kuri tenoro naho hano baciyeho akarongo okay na hano bacaho akarongo okay noneho rero ahandi baciyeho akarongo ni hano reka turebe icyo bitanga mi mi do do re fa mi so fa so la ti do so so uruweruwera mani komeye no uruweruwera we uruweruwera mani komeye hano hari sol ra harimo akarongo yego mi na so harimo akarongo a fa na so harimo akarongo naho yego la na ti na hano okay noneho rero uruweruwera mani komeye noneho mu gihe umwe azaba ari kuririmba uruweruwera mani komeye tenori izaba ari kuririmba uruweruwera mani komeye noneho uze guhuza ya majwi bes izaba iri kuririmba do ti ra do do la la so hano hari akarongo gakuruye do do la la so so hano so kandebe niba hari kare okay oh
Okay, hano hara karongo kaje ba hano do do ti la la so so fa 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 do do. Niba hano harimo eight hano hano tuvuge do do la la so so fa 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 do do uru eru era ma ni come ye ugonga mu gihe uzari kuririmba uru eru era ma ni come ye bes izabiri kuririmba uru eru era ma ni come ye ini f muri octave hasi no hano twita twinjira muri f muri octave hejuru ubwo noneho tukaba turirimbye iyo ndirimbo nuko amajwi mu buryo butandukanye hano rero abadivantisi nuko banditse mu gitabo cyabo kandi babikoze neza cyane kuko baduhaye amajwi ane atandukanye noneho hano mu gitabo cya protestanti bo tuvuge hano nahisemo indirimbo ya kabiri ni ya gatatu hano byanditse ko mu gitabo cya protestanti kabiri na gatatu iyo byanditse gutyo bishatse kuvuga ngo ijwi rya kabiri rihuye n'ijwi rya gatatu ariko bo nta information nyinshi bashyizemo ahubwo nuko nayifashije kugira ngo nabone twandike bino bintu mu byibagirwe iyo ntacyo bivuze ahubwo haranditse ngo hano harakanota kavuze ko ari indirimbo iri muri ubu hano la iyo bishatse kuvuga ko inota fatizo ari la noneho tujya kuri keyboard tugafata la do twatuvuge do noneho rero ubwo niba tugiye kuri indirimbo ya kabiri no do ti la so do do ti la so do re mi nahise mu indirimbo kubera ko hari akantu k'akamenyetso kano ngira ngo twige aka kamenyetso bakita mu gitaliyani fermata fermata aka kamenyetso k'akajisho bakita fermata na hano hariho fermata bivuze iki rero bivuze ngo iyo ugeze hano muraza kureba mu bitabo byanyu hano aka kamenyetso k'akajisho kari hano bivuze ngo uratindaho gatoya kugeza igihe umukondakta cyangwa umugirija akubwiye gukomeza noneho rero nicyo bishatse kuvuga mu mvugo ya muzika noneho rero do do ti la so do re mi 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 re do fa mi re tukakomeza gutyo noneho rero iyi ndirimbo rero yo mu gitabo ushobora kwifashisha iki gitabo ufite ndaza no kuza gutanga ifoto yayo kuri video ubirebe noneho do do ti la so do re mi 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 re do fa mi re do re mi re do la ti do so mi do re fa mi re do noneho warangiza ugashyiramo ya magambo hano rero indirimbo ya kabiri ihuye n'iya gatatu ariko icyo ikindi nshaka kukubwira ni uko aba bamisiyoneri banditse hari igihe bagiye batanga ijwi fatizo ariko ari rirerire rirenze cyane icyo gihe nawe wiha ijwi fatizo bijyanye ndetse ku buryo ushobora gufata agakereyo izi ndirimbo niba uzitera mu rusengero ukajya uzisubiramo bijyanye n'ijwi fatizo ryawe aho ushobora gushyikira kuko si bose bagira hano tuvuge niba hano bari bambaye ijwi fatizo ko ari na njye nkunda kuyiririmbira do do ti la so do re mi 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 re do fa mi re do re mi re do la ti do so mi do re fa mi re do ikindi ubwo noneho iyo tugiye kuririmba aya manota nabwo tureba umwuka w'indirimbo noneho twamara kureba umwuka w'indirimbo noneho tugahindura ijwi ryacu bijyanye ntidukoreshe ijwi ry'agahinda ntidukoreshe ijwi ry'ikihaguko nizo twashyiramo gusenga tugashyiramo the spirit umwuka wo gusenga ariko yaba indirimbo yo guhimbaza ugashyiramo umwuka wo guhimbaza yo gushima tugashyiramo umwuka wo gushima gutyo biturutse ku byo tugiye kuririmba iyi ndirimbo rero ya kabiri iravuga ngo
Dushimi mani horaho kukwariyo ya turemye ya tugiri imbabazi tuyishime haleluya. Nono rero iyo tugeze kuri indirimbo ya gatatu nabyo birasa. Ikindi kintu cyazi no ndirimbo ubugomba kureba hano hari references zazo ukareba ubunonaha ikoranabuhanga ryarabyoroheje abantu ababayeho muri kino gihe bafite amahirwe kurusha abandi kubera ko ubugomba kureba izi ndirimbo zitegurwa nuko muzasome ano magambo yanditseho okay de reference hari izavuye muri izaba zanditseho akanyuti cave zavuye muri champ de victoire z'abasuisi RCR gutyo Golden Bells so izanditswe hano hari abantu bajya bibeshya bakabona nk'indirimbo yanditseho ngo BG ngo Billy Graham song no kavuga ngo icyo gihembo yahimbwe na Billy Graham oya ahubwo Billy Graham kubera yari umuvuga butumwa ukomeye wakoze ibiterane byinshi yakoze nawe Rocket yafashe indirimbo zishyira mu gitabo kimwe azajya yifashisha mu biterane bye yego hari zo yahimbye ku giti cye ariko hari n'izahimbwe n'abandi ahubwo yashyize mu gitabo kiwe. Nono rero niyo mpamvu izanditseho BG Billy Graham ntabwo bivuze ko ariwe wazihimbye ahubwo nuko ziri mu gitabo cye yakoze Rocket azihuza hamwe n'ubwo buryo n'ubundi. Icyo gihe rero uzajya ureba muri tuno tunyuguti dutoya urebe izo ndirimbo aho bihuye naho zavuye zavuye hari n'izo turimba hano mu gitabo cy'abaprotestanti kare zaravuye mu bitabo bya Methodist. Icyo gihe rero niyo mpamvu nkunda umuziki kuguhuza abantu n'abandi noneho mukarira kandi ikindi nabyo zagiye ziva hirya no hino niyo babwira ngo ijye mu bindi bihugu usanga hari indirimbo abagatulika abaprotestanti abadivantisti bahuriyeho nuko bose bakaziririmba ziri hamwe ku buryo utavuga ngo ni za ba runaka kuri ba runaka niyo mpamvu ahubwo mwajya mureba amagambo arimo mukayakunda cyane kugira ngo yubake ubugingo nk'uko dufite bibiri imwe turi amadini atandukanye noneho na zino ndirimbo mukazikunda mukamenya ko ziduhuza imana ibahe umugisha. Tugiye noneho kwiga indirimbo ya gatanu mu ndirimbo zo gushimisha imana muri kino gitabo cy'abaprotestanti nayo nayihisemo kugira ngo mbereke uko ushobora gusoma indirimbo biturutse indirimbo iyo ukiyibona mbere yo kugira ngo uyigure abanza ukayikorera analysis ukayikorera analyse ukayisesengura ukongera ukareba mbo icya mbere yanditswe ko iri muri so ko inota fatizo ari sol sol ariko igihe ujya kuri piano ukumva ko do noneho rero inota fatizo ni do noneho ushatse wajya kuri internet ukareba u bivuga u hano muri hockey u iri hehe noneho rero ukarebaho indirimbo yaturutse enyimba ni mu rugande enyimba iyo kutendereza katonda ni ukuvuga ngo ino mu rugande ibamo noneho ukareba f bivuze iki mu ndirimbo sur les ailes de la foi institut biblique muri france noneho rero naho ihwanye n'indirimbo ya 529 am bivuga katurebe am hano am bivuga hymns ancient and modern iz'igihumbi 924 ni indirimbo za kera naho uhageni 664 ngo ugiye kuri google cyangwa se kuri play store harimo nk'ama application menshi yagiye atanga zino ndirimbo ku buryo unakirikaho ukagira nawe ukazigisha ugakora research ugashakisha mu buryo n'ubundi. Iyi ndirimbo rero kuva kuri ka karongo karekare kugira ku kandi karekare kugira ngo twige time signature cyangwa se mesure y'indirimbo urabona ko harimo beat eshatu hano imwe ebyiri no kugira ya gatatu kigiye imwe ebyiri n'aha ya gatatu imwe ebyiri eshatu ya gatatu iyi ndirimbo rero icyo gihe duhita tuvuga ko iri kuri gatatu kuri kane ni 1 2 3 rimwe kabiri gatatu rimwe kabiri gatatu hano rero icyo gihe hari akandi kantu ngiye kwigisha kuva hano kuri tuno tudomo tubiri kugera kuri utu tudomo tubiri hajemo inota ryegereye ribanzirizwa n'akadomo n'inyuguti ya R bivuze iki rero hano bivuze ngo urafata ya bit imwe noneho uyigabanyemo kabiri numara kuyigabanyemo kabiri noneho rero ya bit imwe uyigabanyemo kabiri noneho numara kuyigabanyemo kabiri igice kimwe ugitize hano noneho uvuge n'akandi okay noneho rero noneho iki gice gisigaye cyose nako ugitize kuri no beat
none rero ubu hano bebanye nkaho ari nota rya noir pointé noneho harimo nakandi kaje gutya okay ni nkuko wafata hano tuno tubiri udukroshe tubiri okay noneho kamwe ukagaceke ukagatiza hirya akano kakareba hano tuvya hano ni ta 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 ti ti ta tuvuge noneho ti ti ta kugira ngo yiti ti ta ariko yiti ya mbere ngiye kuvuga ndayitiza hano ninyitiza rero ndavuga ngo ta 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 ti ta okay ta ti ti ya ti ya mbere ninyitiza hirya ndavuga ta ti ta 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 ti ta okay noneho tugende tuvuga ngo do do so mi re do hazama ga syncopation do do so mi re do ti la so la ti do re do noneho hari kandi kantu kanditse kitwa ngo dc DC ni ijambo ry'Italiyani bivuga dal capo bivuga you go back to the beginning urongera ugasubira aho warutangiye umurongo ukawusubiramo nicyo bishatse kuvuga ni repeat noneho rero ugasubiramo noneho ukabona kujya kuwa kabiri ukurikiyeho ariko wabanje gusubiramo ahandi hari handitse dal capo tuzagenda twiga utumenyetso tumwe na tumwe ariko nk'iyi ndirimbo ya gatanu iravuga ngo mwiririmbye yose mukoresheje ibi bitabo hano noneho mwongere mudukorere image kuri video tuyishyire kuri video hano kugira ngo noneho tuyisome turi kureba ni do do so mi re do ti la so la ti do re do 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 so mi re do ti la so la ti do re do so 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 la mi fa so so fa mi re so la ti do re mi re okay noneho rero hano iyi ndirimbo ndayikunda yanditswe hasi ko yavuye mu Budage ariko nakoze isesengura nsanga yaranditswe na Martin Luther wakoze reforme y'abaprotestanti hari indirimbo nyinshi yanditse noneho icyo gihe ko ari indirimbo yo guhimbaza ya Louange ishobora kuyongerera tempo nkihutaho gatoya kandi ngashyiramo n'ijwi ry'ibyishimo nkahirimba gutya duhimbaza Uwiteka Imana no kuyisenga kuko ariyo yaremye ibyo mu ijuru no mu isi Yesu mwami wezi mitima yacu ngo turirimbire Imana nuko iyo ndirimbo ivuga noneho rero twihuse reka dusozeze ku ya gatandatu rero nayo uko yanditse ndirimbo ya gatandatu kuko ndashaka kwisorezaho kuko abantu bakunda kuzihindagura cyane hari ukuntu twumvise zahindaguritse nuko noneho ukumva bari gushyiramo n'amarangamutima menshi ariko byaba byiza kugira ngo tumenye iryo jwi ryenda biturutse naho turirimbira naho twakuriye n'iki nabyo ni byiza birafasha ariko biba byiza none kumenya ijwi ry'umwimerere kugira ngo wumve none wa muhimbyi umwuka yari arimo indirimbo ya gatandatu rero ubwo ni muza gusoma murebe ipica yayo noneho rero haranditswe ngo so do do re re mi re do re mi mi fa mi re so so mi mi do do la la do la so do do re do na girindi mi gihumbi na byo byananira gusingiza umucunguzi ngo mbirangize neza umfashe mani horaho nkwize icyubahiro
izina ryiza rya Yesu namamaza ishimwe rye ni izina ridutinyura mu bwoba dufite rihumuriza ubabaye rikabyutsa uwaguye n'ukuri Yesu ashobora gutsembaho ibyaha akejesha amaraso ye abacumuye bose gipfa amatwi wumva Yesu kiragiririmba kimugitere hejuru mu myitumbira Yesu hano ngo nubwo nagira indimi igihumbi 1,000 tongues ngo ntabwo zaba ziri enough ntabwo zaba zihagije ngo nshime Imana nk'uko bikwiriye nkunda kino gice cya kane ngo ni ukuri Yesu ashobora gutsembaho ibyaha akejesha amaraso ye abacumuye bose ndakunda kino nkunda kino gice cyane kubera ko muri kino gihe cy'iminsi y'imperuka hariho ikibazo cya addiction cyo kuba addicted cyo gukoronizwa n'ibyaha runaka ariko kandi ndatangaza inkuru nziza noneho ya adoption noneho yuko we are adopted noneho twinjiye mu rugo ni ukuvuga ngo Imana yatugize abana bayo noneho itwinjizamo n'amaraso yayo noneho dufite amaraso dufite DNA y'ubumana biduhesha gutsinda no kunesha kuko dufite gutsinda muri twebwe ku bwa Yesu Kristo yakoze ku musaraba Imana ibaho umugisha izina ndirimbo mukomeze muzikunde tuzakomeza twiga n'izindi waba ufite igitekerezo kandi ndashimira umupapa wo muri Anglican Church ibyumba umudiakoni witwa Ephraim yarafashije cyane hari ibitabo abamisiyoneri b'abongereza n'abandi b'abanyamerika bagiye bakora nagiye ansigira na hehe akambwira n'abandi bazabateka izi ndirimbo aho zagiye baziririmba mu bihe by'ububyutse igahini muri 26 kuzamura gutya buriya ububyutse bwahabaye nuko ubu tuziga indirimbo 10 za mbere ubundi tuzige n'indirimbo 10 zo mu gakiza tuzikomeze gutya nuko noneho Imana izarushaho kuduha umugisha ndifuza kugira ngo muri buriya ububyutse bwa mbere Imana izaduha mbere yuko Kristo agaruka kugira ngo tuzaririmbane zino ndirimbo hamwe n'abera bose bavuye mu mahanga ataramwe hirya no hino ariko nongere mbibutse ikintu kizaduhuza ni agakiza ariko n'inyandiko ya muzika hanyuma rero nkaba nkurarika kugira ngo nawe utere inkunga abaririmbyi waba uzi ubagurire uburyo bwo kureba kuri interinete ubafashe korari yawe imaze iminsi idasohoka ushobora kuinvestisa ukabafasha ukabatera inkunga bakiga ushobora gufata iyi videwo ukayoherereza abandi nawe ugakora subscription kugira ngo uko izindi zasohoka ariko hejuru y'ibyo mukomeze no kudusengera hamwe n'abandi bose dufatikanije kugira ngo Imana iduhe ubuzima iduhe n'imbaraga ndetse n'ubushobozi bwo gutunganya bino kandi kugira ngo byose bibe ibihesha Imana icyubahiro Imana umugisha muri Kristo Yesu